nuko ahanini abari muri uru rugendo bagushwa n'ibi bintu ko ari bitatu: ubutunzi, icyubahiro n'abagore. Ibyo iyo wabashe kuba wabitsinda, uba uri mu rugendo rwo kuyoboka Imana. Muri rusange, umugore ukiranutse azagushwa n'abagabo, n'umugabo nawe ukiranutse azagushwa n'abagore. Ariko icyo gihe ntabwo habe hari ugukiranuka, ahubwo habe hari ugukiranirwa. Icyo nabasaba ni mwambara imbaraga, kandi mumenye neza yuko Satani yicara dusabiriza uko bukeye nuko bwije. Ni mwambara umwambaro wo gukiranuka kugira ngo tuzabashe kuzanesha. Intambwe ya gatanu umukiranutsi agomba kunyuramo. Intambwe ya gatanu ni hahandi asohoka muri bya byiciro ko ari 4, agafata icyiciro cya gatanu, aricyo twise intambwe ya gatanu: kunesha Satani, cyangwa se gutsindwa kwa Satani. Wa wundi uhora aturega, wa wundi uhora atugerageza, iyo abonye rero dushikamye, icyo gihe burya aratsindwa. Dusomye ku murongo wa 11 hashaka kutwereka yuko umushukanyi amusigaho arigendera. Satani yumva yuko twatakaza ubuzima bubonerwa muri Yesu Kristo, bityo akabasha kugenda atwishimira hejuru. Ntabwo byashoboka rero, kuko twarangije kwambara wa mwambaro utangirika, ari we Yesu Kristo yabashije kutwambika ukwera no gukiranuka duhabwa n'umwami wacu Yesu Kristo. Bityo rero Satani iyo abonye umaze gutsinda, aragenda akagusigaho. Ariko ntabwo apfa kugenda gusa, ahubwo agutega ikindi gihe kugira ngo azacunge nabona wagiye mu ntege nkeya